Naje nyakugira imana naje kuvuza impundu ayi ngo munsindire abanzi munsindire abagome munsindire abarozi munsindire abajura kuko urahanga murantuhanga witwa mukuru mu ngoro ayi ayi Naje no kubaganuza dorenga ya masakareze maze nimwakire mu byumbe nibishyimbo bireze cyo nimwakire mu byumbe dore n'uburo bureze maze nimwakire mu byumbe ubuhoro nyagasani Naje kubereka abana abana bose n'umunani kandi n'umunani wawe uyu mukobwa mbaye azajya bategurira nazanye ya maturo tubatura ngo muturengere nazanye inka y'abakobwa Ihene y'abahungu nyine n'intama y'abahetse murizirwa Yirarundebe nyirabarera Yirarundebe nyirasafari Yirarundebe mukakimenyi Yirarundebe nyirakagenza Yirarundebe nyiragakeri Yirarundebe rutindangezi Yirarundebe rutindamirambo Yirarundebe sikanyamanza Yirarundebe myugariro Yirarundebe nawe rusumo Yirarundebe nyirarusumo Yirarundebe nawe ruhinda Yirarundebe nyiraruhinda Yirarundebe nawe ntare Dori byanyu ayi Imitako dore intwaro mu rwano urugamba dore intebe n'urutango dore umuro n'uruhindu dore amashyiguru kiza n'imbehe dore imiteguro n'inigizanyo ngiye imitako ayi Maze mubyeyi nkwisabire uzamba bari rubinkorere uzambwirira ubayobora nabazambwirira abayobora nyine kuzageza kubayoborwa kubuvivu buvivure ni babandi bo kwa binego bo kwa kagoro bo kwa mugasa bo kwa ruhanga bo kwa nyakiriro bo kwa kibirungo bo kwa nyabirunga
ni babandi bo kwa mutwa bo kwa bonjo bo kwa mahira bo kwa muzana uti ni mutuze rutureze kandi duhora namajyambere maze twese hamwe bene kanyarwanda tugira imana n'amafaranga.